Urukundo rubi, igice cya kabiri. Dutangirane n'inkuru yacu Urukundo rubi, kandi turibuka ko mu gice cya mbere cy'inkuru yacu duheruka Mariya ahagaze ku muryango, hari umugore umuhagaze imbere amubwira ko aje kureba umugabo we witwa Eric uri aho ngaho, kuko ngo niko bari bamurangiye ko ari hasigaye aba. Ubwo Mariya yatungurwaga rero, aho niho inkuru yacu yarangiriye. Reka twitegure gutangira n'igice cya kabiri. Twatangiye, kandi mu gice cyacu cya kabiri amabanga yose agiye kujya hanze. Baravuga ngo amabuno y'inkoko koko agaragara iyo umuyaga uhushye. Reka n'aha rero, dore umuyaga wahushye kwa Eric. Reka twirebere igice cyacu cya kabiri cy'inkuru Urukundo rubi. Mariya yari agihagaze ku rugi, umutima utera cyane ku buryo yumva gushaka kumuca mu kanwa. Yarebye wa mugore uhagaze imbere ye, aramwitegereza cyane, amuhera ku rwara rw'ikirenge ageza ku musatsi wo ku mutwe. Bana yanjye, yari umugore mwiza pe! Yari umugore wambaye neza cyane, kandi yari umugore usa neza, kandi uyu mugore yari umugore wifitiye icyizere cyinshi. Mariya yamubajije mu ijwi ry'agahinda, amubaza ati: "None se nguje kureba nde?" Wa mugore adatinze cyane yahise amusubiza ati: "Naje kureba umugabo wanjye Eric, nahawe aderese kwaba hano." Ayo magambo Mariya yumvise ameze nk'inkuba ikubise ku mutwe we. Mariya umutima we yumvise amaguru ahindutse ukundi, yumva atangiye gutitira kandi acitse intege, ahera ko yegama ku rugi kugira ngo atagwa. Mariya yibajije mu mutima: "None se Eric afite undi mugore, cyangwa uyu mugore ni umutubuzi, ni umutekamutwe?" Ariko mbere y'uko asubiza ikintu na kimwe uwo mugore, yagiye kumva yumva inyuma ye humvikanye ijwi rya Eric rigira riti: "Mariya, Mariya, uwo ninde uri ku rugi?" Ehe, ayo magambo Mariya yumvise asa n'ahagaritse umwuka. Wa mugore ahita asunika urugi n'umujinya mwinshi cyane, ahita yinjira mu nzu atabiherewe uburenganzira, maze yicara mu cyumba cy'uruganiriro, aho ni muri salo. Eric yageze mu cyumba cy'uruganiriro, akimara kubona umugore yahise ahindura mu maso, isura yihinduka ukundi. Ndakurahiye, yavuganye ubwoba bwinshi cyane ati: "Diane, Diane, Diane!" Mariya yumvise iryo zina umutima we urushaho kumeneka, kuko ni rya zina yari yabonye muri telefone y'umugabo we Eric igihe yayisigaga mu rugo, nk'uko twabibonye mu gice cya mbere. Diane yahise avugira hejuru nk'urusaku: "None se wibwiraga ko ntazamenya aho uba? Erega wansize umbeshya ko ugiye mu kazi Musanze, ariko dore wibereye hano n'undi mugore." Mariya yahise areba Eric mu maso yuzuye amarira menshi. Eric, uyu mugore ari kuvuga ibiki? Eric yahise aceceka akanya gato, atangira kubira icyokere. Yagerageje kuvuga ariko amagambo arabura, biramunanira, ati: "Na ni di." Diane yongeye kuvugana umujinya mwinshi cyane, aramubwira ati: "Oya Eric, uyu mugore mubwiza ukuri, mubwire ko ndi umugore wawe w'isezerano kandi wemewe n'amategeko." Ayo magambo yumvikanye mu mutima wa Mariya nk'icyuma gicumese mu mutima, yicara hasi ku ntebe atangira kuboroga, amarira menshi atemba ku matama yiwe. "Eric, ni ukuri, Eric, ni ukuri." Maze Eric araceceka, nta jambo na rimwe Eric yigeze asubiza cyangwa ngo arenzeho. Mu gihe bose bari batuje, bari mu rujijo, bibaza byinshi mu mitima yabo, telefone ya Eric yahise isona ako kanya. Tindirindi tindirindi tindirindi, tarara tarara tarara. Diane yahise afata ya telefone yasonaga mbere y'uko Eric ayifata. Arebye muri screen aratungurwa cyane. Yeretse Mariya telefone, hari handitseho ngo, barabazanya ati: "None se uyu ninde we? Kandi kuki handitseho ngo baby wanjye, hakabaho n'agatima?" Mariya yumvise noneho umutima we uhagaze burundu. Baribaza bati: "Ese Eric yaba afite abagore babiri gusa?" Erega nawe ibi wabyibaza, cyangwa afite undi mugore? Aha inkuru yacu. Y'uyu munsi reka tuyisoreze ahangaha. Iyi nkuru irakomeza, ukurikiranira igice cya gatatu, aho byose bizasobanuka niba koko Eric afite abandi bagore nyuma y'aba ngaba. Gusa biteye ubwoba. Mbese aba bagore bazamukubita? Mbese abagore bazamurega? Biteye amatsiko. Wibuke gukora subscribe kugira ngo inkuru zacu zijye zikugeraho umunsi ku wundi, kandi ntubure gukora share cyangwa se ngo ukore like, nabyo ni ingenzi. Mugire amahoro n'amahirwe, amafu, amafufu n'amafaranga bibafubike iteka ryose, maze mubeho mutuje. Bye bye.